Iyi ni inkongi y'umuriro yahuriwe n'abaturage batari bake mu karere ka Rwamagana kuri station ya ESP, aho igice cya gaze cyafashwe n'inkongi y'umuriro bigatuma habaho no gushya kw'ibice byegeranye. Bamwe mu babonye ibingibi biba dore uko babisobanura. Okay, gaze nyine ku modoka, nyari modoka irimo gupakira hariya nirangije nyine umupira ugira ikibazo barimo kuyifungura gaze nameneka menetse kandi afegarere rifite ibintu barimo gutwika bihura n'ibishashi bya gaze byari birimo gutembera mu kibuga bitari makinga nyine fire nyine muri ruraka urumva ko nago twe mu kigo nago dushaka kugiramo ikintu gishobora gutera siriko yo kwaka umuriro nago bishoboka urumva ko cyateye ikibatsi cy'umuriro ni ibintu byaturutse muri Afrika umubaya nago wacitse umba ufunguye nyine kufungura uvaho nyine palaxida gaze urumva ko itigomba kumeneka ngiye mukubira tugiye kumva twumva ikintu cyaturutse mu kirere tubona cyakumuriro kira tubona ni station iri gushya urumva already sinabi twamenye ko na hano bihageze tugiye twirukanka ngiye nirukanse nyimbaza gutabara imodoka ye ko parike ngiye mahanga ndeba n'umukiriya wanjye mbaza kureba ko nawe acumbitsemo hano tubanza gukuramo ibintu byose byari afite njyana imodoka hanze mu kujya kureba rero gusanga nafashwe station ya esprimira kandi hano hafashwe dushikura ubutabazi bw'ibanze dufata za kinyamoto za hano hose mu kigo turazikoresha zirashira birangana nta kintu bitanze ubwo ubona rero station n'amasare n'amagaze yabo byose bihiye gusa ibikoresho by'inama byose bakoreshaga ko n'inama ije yarigikomeje n'ubundi byose biriye manga bihiriyemo ugerageje n'ibiki bya bihiriye urumva arimo arahugura aba executive tugari bose hari system bashaka barimo bahuguramo sinyize gihe ariko Rwamagana yo nyine yari kuzarangirije amahuguro bakora bataha nyine bataha saa 11 zuzi ari batashye ariko computers nini bahugura zose zikirimo hano ibintu byadutubikanye umuriro uzamuka nyine usatira hano aho ntuye aje kubibona nyine umuriro waka ibintu bikomeye abantu bose bahurura birukanka abantu bataye n'aba n'impinja mu nzu birukanka bahunga kose ubungubu ndumva mumbabariye narekera ayo magambo ndumva nta umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba Fande Hamdun yavuze ko polisi ubwayo yakoze ibishoboka byose kugira ngo ino nkongi idafata n'ibindi bice bigize ino station mu gihe cya saa 12 hafi n'igice nibwo twamenye amakuru yuko hari impanuka y'inkongi y'umuriro wayo kuri station ya SP Rwamagana ubwo polisi yahise itabara dufatanya n'izindi nzego tugerageza kuzimya harimo harashya tugerageza kuzimya umuriro byose umuriro ni umuriro wakaga iyo umuriro waka biba bigaragara nyine ko uri gutwika icyo twarwanye nacyo twarwanye no kuzimya ntago twagiye kureba ngo umuriro umeze ute usiye ko twashyiraga imbaraga mu kujya batuzimye utagira ibintu wakwangiza ubu kugeza ubu twa umuriro wazimye hari hasigaye ahantu hatoya polisi irimo irazimya igikurikiye ni ugufatanya n'inzego zibishinzwe hagakorwa iperereza tukamenya n'iki cyateye inkongi y'umuriro nk'ibisanzwe polisi n'izindi zego zishinzwe umutekano iyo hari ikibazo kibaye cyangwa amakuba runaka abaye tuba turwana no kugira ngo turebe ko twaramira ubuzima bw'abantu polisi rero ifatanyije n'izindi nzego twagerageje gukumira abaturage bigire hirya noneho ishami rishinzwe kuzimya inkongi z'umuriro rikora akazi karyo ryisanzuye kugira ngo ribashe kuzimya uriya muriro guverineri w'intara y'Iburasirazuba Bwana Gasana yihanganishije abahuye n'iki kibazo anongeraho ko hakomeje gukorwa igishoboka kugira ngo inkongi itaba yafata n'ibindi bice dore kubwo twakoraga ino nkuru inkongi yari itarabasha kuzima mu bice byose bigize ino station ndetse no muri Avega nk'uko mubibona nibwo inkongi y'umuriro yatangiriye hano ku bigega bya gaze irakomeza haboneka ubutabazi icyo kora kuko ubona vuba bwa polisi y'u Rwanda batangira kuzimya tunashimira ko rwose habaye ubutabazi bwa vuba batabaye kuri uko bashoboye kose kugira ngo uzimye umuriro cyokora kuko aho bigega biri
haturanye na ikigo cya Vega bitewe n'uko umuriro wa gaz ubuteye waje gufata iki kigo cya Vega ibigice kimwe kirashya na nubu bari mu kuzimya ariko birasa naho umuriro rwose bawuzimije nubwo harimo ibyangiritse icyo navuga nonanga gusa nu kwihanganisha ikigo cya afite ikigo cya Vega ndetse n'umunyemari ufite ubucuruzi hano kuri hatangira inkongi y'umuriro ku bigega bya gaz ibyashoboye ibyangiritse cyokora nanavuga yuko ibyinshi byashoboye kurokoka kubera ko fire cyangwa se buzimya moto bya polisi byatabaye kuko imbaraga zishoboka zose kugira ngo Igice cya Vega cyahiye harimo sare yakorerwagamo inama ibiro by'ubuyobozi bwa Vega yewe n'izindi nyubako zari zegeranye naho sare yakoreraga mu ruhande rwo haruguru rwegeranye naho station yari aho ino gaz yatumye habaho impanuka ku bantu bagera muri bane ubwo twakoraga ino nkuru akaba aribo bari mu bitaro bya Rwamagana BTN TV mu karere ka Rwamagana Narimana Nkunda Jean Paul Why did you touch it? Man, ikamyo yari yanze kuzima. Iri irimo hariya. Yari yanze kuzima. Wow. Man, why are you fit? Eh? Are you photo one? Ah, otweretse itandukaniro. Hano tubonye itandukaniro rya telefone muve mujye muva muri ibi byacu. Wa mugabo wa yampaye. Yepo ntari umunyamakuru se. Wa yampaye. 0785.
Ryayo ryo kuzimya bivuze ko rero wabonaga ko abantu bakomeje kugenda bacungirwa umutekano mu buryo bugiye butandukanye ariko kugeza ubu ngubu byambutse biva ruguru kuri station ya SP aho kuri ubu ngubu n'amasare ya Vega nayo ubwayo yatangiye yatatswe nkuko murimo kubibona kino gice tugezemo akaba ari cyo kuri sare ya Vega murimo kumva uburyo kibiri birimo kugenda biturika ariko kugeza ubu ntago turamenya umubare nimba hari abantu bashobora kuba babihiriyemo gusa amakuru twagiye twumva tudafite ya gihamya nuko hari abantu bahiye ariko tutaramenya nimba batakaje no hijya muri jarite nje ndi ruguru kandi kugira ngo tutoreme intebe zo muri sage Abakozi batandukanye bo muri Avega bakomeje kugenda bimura ibintu kugira ngo barusheho kugenda bagira ibyo baramira ariko nyine urabona ko ni igikorwa police y'igihugu yagizemo uruhare kuko ukurikije aho byabereye n'amagazi yarahari iyo police databarira bugufi mu gihe gazi yari kuba yasakaye mu kirere hari kuba impanuka ikomeye cyane Yes, ma'am. Yes. Yes, ma'am. Yes. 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 Yes
Ni administration ya nuza ya. Ni bwo ubu ngo birimo irafata. Kandi ni ibintu imodoka kandi mazanga nk'ibintu 30. Imodoka imaze ntanga nk'ibintu 30.